Yesu ashimwe shengero ry'Imana. Dusome ijambo ry'Imana tugiye kuganira mu mwanya utaza kuba muremure kubera ibindi bikorwa byinshi numvise biza gukorwa. Byanditse mu gitabo cy'Itangiriro ibice 8 no ku murongo wa 20. Turasoma tugeze ku murongo wa 22. Igitabo cy'Itangiriro ibice 8 umurongo wa 20, turasoma tugeze ku murongo wa 22. Pastor Eric aze amfashe gusoma mu Kirundi. Reka some muri iyi Bibiliya afite, nidangiza nawe araza gusoma kugira ngo tugerageze gutwara umwanya mugufi tuje muri ibyo bikorwa bindi byo kwegera uruhimbi rwera. Iryo jambo riravuga ngo Nowa yubakira Uwiteka igicaniro, atoranya mu matungo yose no mu nyamaswa zose zitazira no mu nyoni n'ibisiga bitazira, atambira kuri ico gicaniro ibitambo zoswa. Uwiteka ahumurirwa n'umubabwe. Uwiteka aribwira ati sinzongera ukundi kuvuma ubutaka kubw'abantu, kuko gutekereza ko imitima y'abantu ari kubi uhereye mu bwana bwabo, kandi sinzongera kwica ibifite ubugingo byose kuko nakoze. Isi ikiriho ibiba n'isarura n'imbeho n'ubushyuhe n'impeshi n'urugaryi n'amanywa n'ijoro ntibizashira. Amen. Soma mu Kirundi. Itangiriro ibice 8 umurongo wa 20 avuga ngo maze Nowa yubakira Uhoraho igicaniro, yabira mu bitungano byose no mu bikoko byose bitazira no mu biguruka byose bitazira, abitangira kuri icyo gicaniro kw'ibimazi byo koswa. Uhoraho amoterwa n'umubabwe mwiza wabyo, maze Uhoraho yiyumvira umutima wiwe ati sinzokongera kuvuma isukundi kubw'abantu, kuko imitima y'abantu yamugoreye gukora ibibi uhereye mu bwana bwabo, kandi sinzokongera kwica ukundi bifise ubugingo byose kuko nakoze. Isi ikiriho ibiba n'iyimbura n'imbeho n'ubushuhe n'iki n'agatasi n'umurango n'ijoro ibizovaho. Amen. Amen. Asante sana. Yijana iyo mikrofone hari ahantu kusomera. Yijana. Dushimiye Imana isa umwami wacu Yesu Kristo, kuko Imana iduhaye umwanya wo kuba imbere y'amaso yayo, kandi turashimira Imana kubw'ubuntu bwayo kuko yaturagiye ikabiduhaye uyu munsi. Imana ihabwe icyubahiro. Ndashimira Imana kuko amagambo menshi tumaze kumva batubwiye basomye, hari n'amagambo y'Imana twumvise mu ndirimbo, ayo yose tuyashimiye Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Uyu munsi wa none hariho ijambo nashatse kuko tuganira, kandi nizeye kuko rikugirira umumaro. Igituma mbizi kandi nzizeye nuko nabisengeye Imana, kandi nabisengeye Imana irabyemera. Imana ntiyoreka kuguhereza ikintu kigufitiye umumaro. Mwibuke ijambo twababwiye ngo Imana ntizinezezwa n'ikintu cyo tubabaza, kandi Imana ntiyobabazwa n'ikintu gishobora kutunezeza. Twese tuvuge ngo amen. Mu buhanuzi haravuga ngo nzibyo nibwira ngiye kubagirira. Iyo ni Imana yavuze ngo ndabizi hari izo mpaye nibwira ngiye kubagirira ngo niza amahoro, ntabwo ari ibi kugira ngo mbare mu mutima w'ibyo muzobona hambere. Imana ihabwe icyubahiro.
dufite imana iza yibwira kutugirira neza. Uyu munsi nanezerewe cyane, imana yasubiye kumpishurira rino jambo ukuntu ntagaza ndumva cyane. Iri jambo dusomye ni ijambo ry'umuntu witwa Nowa. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Nowa ngo genda umbarize inkuge uzokiriramo n'abantu bazozemera. Tegera ijambo rizarinezeza ngo kuko ari wewe nabonye wenyine mu isi. Nimuvuge ngo amen. Ni wewe wenyine nabonye mu isi unkiranukiye. Reka nkubwire ibintu bitatu tugerageza gutegera n'ingoga. Hari intahe z'uburyo butatu umuntu agira. Hari intahe umuntu aza yishingira nk'ubu ngahaguruka ngaha ngashinga intahe z'ukuntu Imana yamfashije, z'ukuntu Imana yangiriye kazishinga, kandi izo ntahe ziremewe n'iz'ukuri n'Imana izishaka ngo tuzishinge. Hakaba intahe umuntu azashingirwa n'undi muntu. Umuntu akavuga ati uyu muntu namuzi, aratunganye, ameze atya, nigeze kubona akora atya, nigeze kubona abana n'Imana, uyu mubano umeze gutya. Iyo ntahe ni nziza cyane gusumba ya yindi twavuze. Nimuvuge ngo amen. Muremeranya nanjye. Hakaba intahe ya gatatu. Iyi ntahe ya gatatu ni intahe idashingiye kuri ya yindi wo kwishingira wewe. Ni intahe idashingiye kuri abantu bo gushingira. Imana yo mu ijuru yonyine ikayigushingira. Kandi umuntu Imana ishingira intahe, birashoboka kuko yo mushingira intahe muyimubonaho cyangwa ikayimushingira mutaza muyibonaho. Reka nguhereze umugani. Imana ibwiye Samweli ngo genda mu bana ba Yesayi n'abatoye mu mwami. Nimube nk'abazungagiza ibiganza gutya mu izina rya Yesu kugira ngo twegerane twakire ijambo ry'Imana hanyuma turangize mu mwanya mutoya. Nimuvuge ngo haleluya. Samweli yaremeye aragenda ngo amara gushika kwa Yesayi aravuga ati Imana yanjye, ati Imana ntikiranirwa mu by'ukuri. Nanje mbibona n'umuntu uyu mugabo yazaye abana ati ahubwo ikibazo Samweli yagize yariko yibaza ati ese muri aba bana bose ba Yesayi ko nkayo mbona bose basa n'abami, ese uza kuba umwami arabuhu? Ayo ni amahoni yande ya Samweli. Samweli yari umuhanuzi Samweli. Yari umuhanuzi kazi. Noneho Samweli w'umuhanuzi aravuga ati ese umwami araba nde muri aba ngaba? Nimuvuge ngo haleluya. Mbe muranezerewe shengero ry'Imana. Ni rwose nimunezerwe, mureke ibi. Nutanezerwe uribwa, niwibwa ntibikugirira umumaro, ariko nutibwa hariho ijambo ry'Imana Imana igendereye kuguhereza kuri uyu munsi. Ni ijambo utazibagirwa mu bugingo bwawe. Imana ihabwa icyubahiro. Hari umuntu twavuganye hirya y'ejo niba akarenga, arambwira ati hariho ijambo wavuze ngo Imana yaguhaye ijambo rivuga mwozo gushumbusha kabiri. Ati warabwigishije wa munsi, ati naje ndavuga ngo none ndabitekereza, atanavuga ngo se uzoshumbusha. Ati none nabuze umuntu. Tiwabuze umuntu, ati tiwitege kuko Imana izo gushumbusha kabiri. Tiwitege kizo gushumbusha nyine. Iryo jambo ryari ryo kugutegura. Ndakurahiye guhoraho ko Imana ishobora zose. Nta jambo riza rivugirwa hano kuri pulpit bitaba rifite umumaro ku muntu cyangwa ku bantu bicaye aha ngaha. Mpagaze aha ku bwanyu cyangwa mpagaze aha ku bwawe. Imana ihabwa icyubahiro. Kandi jewe no kwifuza ngo mpahagarare ku bwawe, buri wese yigireho. Hanyuma uyu Samweli arareba umugabo umugabo witwa Eliyabu ngo yari muremure ngo yagasarebera abandi bagabo gutya ku rutugu akabareba
urutugu ariko ndabona mu rugo rw'iwe rw'undi mugabo ntiyagiraga inkovu yari mwiza yari yemeje kondisi Imana yari yaravuze kuko yoba umwana ngo amubone araje ngo atangira kuzana rya shupa rya hembe ryarimo amavuta ngo aravuga ati Imana atuze utoranya ati rero woreka gutoranya umuntu ufite kandi ari wowe wabareba aha ubwo ngubwo Imana mu ijuru nayo itangira kwisuganya ngo afata rya hembe ngo atangira gucuguta amavuta atereka nyamumeneho hadasigayemo na gatoya yacuguse yose Imana iravuga ngo yacugutiye ubusa kuyacuguta se kutayamenye yacuguta ariko uyamenaho ntaraba araza ngo arahaguruka abonye gusa ukuntu ateye ngo acuguta ya mavuta ngo aje kuyamumenaho kandi aha yarumva afite emosiyo za gihanuzi aha yamureba akareba ati uyu nguyu nawe umwami azoza atambuka abandi bandi bose b'ibihugu bavuga ngo nanone umwami w'Abisiraheli ati arakomeye Imana igihe ngo hayacuka agiye kumwegera ngo yumva kuko ijwi riturika nk'inkuba biravuga ngo yewe Samweli ati niki databuja ngo nturebe mu maso yiwe ahubwo jewe namugaye kuko sinzareba kuko abantu bazabareba Imana ishimwe Imana ntiyitaye kuko abantu bakureze Imana ntiyitaye kuko abantu bakubwiye Imana ntiyitaye kuko abantu bagutekereje Imana ntiyitaye kuko abantu bakwibwiraho Imana yitaye kuco yakuvuzeho Imana yitaye kuco ikubwira Imana yitaye kuco imukora niba bemeranije nazo vuga ngo amina uyu munsi gapagaza imbere y'ubuzima bwawe ngo ubuzima bwawe butungura abantu muri ino minsi Imana ihabwa icyubahiro icyo batagutekererezagaho haleluya bakikubonane icyo batibwiraga bakibone uwo munsi umuntu watangaye kandi wamerewe nabi bwa mbere ni umuhanuzi Samweli Samweli aravuga ati Imana iravuga ati wowe Samweli nushaka kurira wihanagure siwe icyawe n'icyawe haleluya ikizoyoba adrese yawe kirakuzi naho utuye mu nguni kirakuzi bazoza bagicisha mu kuzimu kizuke bazogicisha mu kirere gihanuke bazogiteza kize haleluya haba n'igikona gifite izo kurya zawe ntikizobirya nubwo tubikunze ako ni akanwa k'Uwiteka kabivuze hari abakurengeje ijisho ariko Uwiteka haleluya Uwiteka yakuvuzeho ibo bakaravuga ikintu ukundira Imana vuga ngo ikintu ukundira Imana ni kimwe gusa haleluya nuko amagambo tuzatukuvugaho none tuzatuyakuvugaho Imana yaramaze kukuvugaho aba ni abantu Imana yavuze wowe rero ijambo uzoja kubavugaho uzobanze witonde stop kabene kwa kuntu iyo uri mu muhanda ukabona ahantu handitse stop wamara ukaziyora ukagenda gusa utabanje ngo stop baragufata bakwandikire bakwaka icyangombwa cyo gutwara bakubaza aho wigiye ubuzima bw'abantu Imana yavuzeho imbere yabo banditse ngo stop mbere yo kumuvuga banza uceceke wige urebe kuko ntacyo Imana yabavuzeho uwa kabiri ni uku uwa gatatu ni uku uwa kane ni uku uwa gatanu ni uku uwa gatandatu ni uko uwa karindwi ni uku Samweli aravuga ati noneho rero umenya nararose nabi Dawudi yari uwa kangahe yari umunani umwana w'umunani wa mwana w'umunani reka nkubwire mwene data nubwo hari abantu basubijwe n'Imana Imana ikabasubiza Imana ikabishura haleluya ntabwo uhaye usenga muri umuntu w'Imana wasenga
bazifuza igisubizo cyawe kuko nico nufote rambeze le prise ya hotela zanziza zafana imana ishimwe iyo abantu bari babizi wowe utarasubiza ngo baza bagusengera bakazoza kuvuga ngo reka naje naragusengeye imana ikavuga ati murabesha aho kumusengera ahubwo mwagaza mumuvuga ibisubizo abantu bafite humura ntibabimazeyo ibyabo birahari birazagiye kandi ibyabo ni original si ukuvuga ngo ibyabo ni ibyasigaye ku by'abana kurengana igisubizo cyawe cyasigaye ku byabo oya ntibigeze bagikoraho igisubizo cyawe si isigaze mugira ngo baraye bari mubona imodoka bazosanga hariho piyesi yagiye muzabafunye mbere oya zirakwije nazo nimuvuge ngo amen. Samweli abaza Imana ati rero none uwo mwana wambwiye ngo zo gusuka amavuta ari hehe aragenda abaza ati mbega nta wundi mwana wowe ufite rebida sopria tasi ubu Imana iri kuyabaza abamarayika bazabazana ibisubizo mbega ibisubizo ko birunze hano imbere yacu nta bana bizeye nta bakristu bizeye nta bakristu bazabankorera bati hari ibisubizo byabo ko bikiri aha ngaha uzi uko Yesayi yaravuze ngo fite akandi kwe kandi reka nguhumurize ntukababare bakwisakara eragura kandi iyo utaba kandi uba wabaye mu ba mbere n'iyene ariko kubera kuko nasigaye ndakandi kabanga ndakandi gasirikirizo ndakandi Imana iguhereza umugisha amafi kandi reka nkubwire ndambabwira kandi mwumve muzoza wumva wakiriye ijambo n'ibishoboka haleluya bibaye bigushobokeye ubaka igicaniro ugire gute numva bushyiraho ikimazi kuko nta gicaniro nta kimazi kandi nta kimazi nta gicaniro uranumvise hari akandi kana ariko kaza karagira abana b'intama iriya kuri mu biraro uko Samweli yavuze ngo gatumiye kaza ibi byo kurya abantu mumaze guteka ngo zari ko bitunga kumotsi kandi zari ndagira ngo kera bari babifundura erega birashoboka kuko bopfundura ibyo kurya nyirazo atarazi ubu ngubu hari ibyo bapfunduye kandi nyirazo umukuru w'ibirori mbega uzi kuko bakoteka ari wowe batekera haleluya abo bise ngo batekewe ntibabirye utarazi Samweli yaravuze ngo uwo mwana atarati turya timupfundikira ibiryo bidahoba abantu bafite isezerano ry'Imana bazabatumiza ibiryo bipfundikiye kandi bigiye kandi n'ababiryo bahari vuga ngo amen subira kandi ngo amen ntuzungagiza ukuboko umushyitsi w'icyubahiro niwe baza bahereza isahani imbere rero naje baza bayimutwaza baza bayimuhaze bakareba uyimutwaza wowe ukaza utunga ibi shiraho kuri ibi shiraho no kuri ibi shiraho wamara kwivuga no kwivuganza muri zo bivugane uti n'icyo kunywa n'iki ukabitwazwa bakigenda wicare biragusanga aho wicare tuza wizera Imana haleluya niba uri kiranuki ibyo kurya birapfundikirwa umwana aja kuzana uyu munsi wa none ibyo kurya zari bipfundikiwe kuko bakwirenganije uhoraho akuzane mu izina rya Yesu Kristo noneho nawe ugaragare
kwawe kirashira yarinjiye gutya muri sare ngo Samweli yumva ko ijwi rikuri ngo riravuga ngo mwene nyiri ibirori yahageze. Bwira mugenzi wawe mwicaranye umubwire ntumukore kubera impamvu ziri ku mutekano, umubwire ngo nahageze, umubwire nicyo gusa. Samweli baravuga ngo ariko Imana izikora izayo yagiraga Imana ikora za Samweli izikora izayo. Hari amajwi agiye gucicikana ku isi bavuga ngo ureke Imana izikora izayo. Izikora izayo usicyo mbabwiye dusengeranire tugiye gusubiza. Uriya umugore witwa Mbone uriya zani kukaririya n'ibyo bya famiye yabo ya kwa Mbone ni abantu bakomeye cyane babiriyinjira bavuga ubutumwa n'abapastori. Nimuvuge ngo amen. Baravuga ngo ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako mimi nitabarikiwa, mimi nitasimama tena. Ijambo ryiza Imana yaragiye irimbura isi, Imana kurimbura isi abantu bose barapfa n'ibintu zose birapfa. Bukeye ahangaha ku munani biravuga ngo Imana yibuka noba n'ibifite ubugingo. Uyu munsi wa none numvishe ihumure, uyu munsi wa none numvishe ihumure, uyu munsi wa none numvishe ihumure baririnzi mwese. Imana yibuke n'ibyago nyuma y'ibyago bagize byose z'uburwayi n'ubukene n'amadeni no kubohwa no kugira ngo Imana ikwibuke mu izina rya Yesu. Aravugiye isi yose yirumamiriye igacura umwijima, ingendo zigahagarara, urudandazwa rugahagarara, imikino igahagarara, gusenga kugahagarara. Uwiteka kwibuke. Haleluya. Imana yibuka Nowa. Imaze kumwibuka biravuga ngo mu kwezi kwa karindwi ngo inkuge yari arimo ihagarara ku musozi Ararati. Reka nkubwire mwene data, hari abantu bagiye kubona ibimenyetso, hari abantu bagiye kubona ibimenyetso mu mwanya abantu batakubonaga, mu mwanya abantu batari bazi classe yawe.
uhagarara hagarara ku musozi wawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umusozi w'ibyiringiro umusozi wo kugororokera Imana uhagarare haleluya n'Imana yateguye uhagarara yewe datawe amazi agabanuka ubudasiba ukwezi kwa 10 ku munsi wako wa mbere ese hano ubu nyine turi mu kwezi kwa kangahe kweli mu kwezi kw'icumi nabwiye mwene data namubwira mu kwezi kw'icumi kwagaza ko ukwezi kutameze neza ku buzima bwawe bitewe n'ibintu byinshi vuga ngo byinshi ndashaka kuvuga byinshi ibicu imiyaga mibi n'imyuka mibi muri uku kwezi kwa 10 ariko ejo bundi soma rino jambo riravuga ngo mu kwezi kwa 10 ku munsi wako wari ni ukuvuga ngo uko kwezi gutangiye Imana ihabwa icyubahiro ngo impinga z'imitwe y'imisozi zose ziraboneka ni ukuvuga ngo ikintu cyari cyaratwikiriye kuboneka kwawe ni ubuhanuzi ubu ngubu impinga z'imitwe zigira gute ziraboneka hari abantu mariage zabo zari zaratwikiriwe n'umwuzure umwuzure ni ubunyene n'umwuzure igatwikirwa pe ni ukuri nababwiye ngo muri uku kwezi muri ya mezi 3 nababwiye udutwe tw'imisozi yabo turaboneka amena abantu nasenze Imana hari abantu ngira mu gakayenza asengera Imana abantu batari bafite ibibondo ndasubiye kubitekereza uburyo tuhaye bahezariza abana hano umugisha wa mbere Imana izitangana umwana ni ikintu gitangaje abantu batari bafite ibibondo muri uku kwezi kwa 10 imitwe y'imisozi yawe ikimenyetso cy'ikibondo cyawe kiboneke bivuze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti kurikije amavuta nasizwe n'Uhoraho Imana ishobora zose ndavuze ngo ikimenyetso cy'ikibondo cy'umwana wawe amena ukibone amena ukibone ukibone haleluya ahandi haravuga ngo mu mwaka wa 600 aya makuru ni amakuru y'ukuri iyo umuntu ahaye amavuga imyaka n'umunsi n'amezi aba ari amakuru y'ukuri ni amakuru yahagazweho ngo amazi aragabanuka arashira ku petero ni ukuvuga ngo ibigeragezo zari biguhanze bigabanuke bishire mu izina rya Yesu nyuma yaho rero tugeze kuri rya jambo tugiye kurangiza aho Nowa yakoze Nowa ngo asohoka mu mvugo ngo akandagiza amaguru yiwe ku butaka areba intumbi ibisiga zuzuye isi z'abantu n'amatungo n'inyamaswa zose ngo arabireba isi yose yari kwinuka ibisiga hanyuma Nowa akora igitangaza kitarakorwa n'undi muntu aragenda ngo azana ngo za nyamaswa bari kumwe mu mvuge zitazira n'inyoni n'ibiguruka bitazira ngo yubaka igicaniro nimwumva abantu bakera yemwe nimwumva abantu bamenye Imana ahadi za Mungu ni za milele opita la zote asikishe za abantu Imana iguhereza icyo wizereye mu izina rya Yesu aya magambo ahayavugwa icyo wizereye ukibone n'amaso yawe ukibone nimuvuge ngo amen Mose ngo aragenda yubaka igicaniro cy'Uwiteka haleluya igicaniro mu kirundi ni igicaniro yego aragenda yubaka igicaniro cy'Uwiteka ngo atamba amatungo yose atazira ngo n'ibisiga n'inyoni zitazira nimuvuge ngo amina aragenda atamba ibitambo ngo amare kubitambaho tegera bino bintu ngiye kuvuga amaze kurangiza haya amazina muza mwumva
twita imana tukavuga ngo ni amazina y'imana oya menshi si ntabwo ari amazina y'imana ahubwo ni amazina abantu bagaza bita imana bakayita n'ibicaniro turumvise leta y'ababwira yariyo nkumva si ibintu bayishikuza imana ihabwa icyubahiro tugiye kurangiza tegera ahangaha maze zose imana umunsi imana isubiza aburahamu ikamubwira ngo witange umwana wawe namenye kuko unyubaha ahubwo ngo dore imfizi y'intama imana ihabwa icyubahiro aburahamu ngo yabonye imana irokoye umwana wiwe ngiye kubwira abantu imana yarokoye swati muri agisida swati mu ntambara swati mu ndwara abandi bakarwara wowe ugakira mugakora agisida wowe ukavamo ngo yubakira uwiteka igicaniro ngo arasita ngo uwiteka we uri Jehova Shire ngo uwiteka azodutunga abinda sorebia kotera iyo bakora imana neza sifa kwa Yesu Kristo izayemera kuko wawuyita izina wayita iryo zina imana ikanyita uyu munsi wa none itariki 25 ukwezi kw'icumi ndashaka ngo wite imana izina kandi wite imana izina ukoresheje igitambo utukoresheje ikibazo cyawe n'izina imana izozora yitaba mu minsi yo kubaho kwawe nimuvuge ngo amina abandi nimuvuge ngo amina nimwitabire guhagaze muvuge ngo amina nimwicarire ibyari bibagoye mu izina rya Yesu hadiza Mungu mwiza milele iyo duhamagara ngo Jehova Yire imana izayitaba ariko ntiryari izina ryayo n'izina Aburahamu yarize obira kokrese lebando zenevaya brusi imana nigukorera ikintu ndashaka ngo uyu munsi wa none hano muri ngeri zose zawe wita imana yawe izina haleluya wita imana yawe izina hariho izina n'isimana mu mwaka w'ibihumbi 2003 mu kwezi kw'icumi nimuvuge ngo haleluya iyo mbibutsa nzanumva nezerewe cyane haleluya imana irakora ibitangaza n'ibimenyetso n'imirimo ikomeye akari akaryo kawe imana Bishop Manase yavuze ijambo rimwe aha yavuga kuri ibi ngibi byo kubaka imana ishengero aravuga ngo avuga ijambo ntagaze atekereza cyane ngo n'ibintu bikomeye cyane iyo imana ivuze ngo ndakwemereye umwubake imana yigeze kwambira Dawudi iramubwira ati wowe Dawudi ndagukunda pe imbabazi zanjye zihoraho iteka ryose ku buzima bwawe ariko ndakwambiye ntuzomwubakira inzu Dawudi araseruka imana iramubwira bishako kubw'urukundo mukuru umwana wawe azomwubakira iyo imana ikwemereye ngo mwebwe abakristo ba Gerizode zanyu abakozi b'imana ba Gerizode zanyu ukumuka imana yabemereye ngo nimwubake inzu ni ikintu mukwiriye gushimira imana mukacitira imana izina kuko hari habo yangiye ko turumvikana Aburahamu ngo yita uwiteka ngo ni Jehova Shire n'ubu iyo tuvuze ngo Jehova Shire izayitaba kuko ari izina Aburahamu yayize mbega none wewe urayita irihe zina nizo nyigisho z'uyu munsi wa none kubw'ibyo yagukoreye kuko ushaka kwigukore urayita irihe zina haleluya kugira ngo turangize kuva 17 no ku murongo wa 15 naho turangiriza gusoma no kuvuga Jehova Yire iri zina rya Jehova Yire murikorana n'umuyaga w'iburasirazuba uzuzana izo mukeneye mu miryango yawe umuyaga w'Imana uzukana ikiyaga cyari kikubujije kujabuka umuyaga w'Imana uzukuzanira inkware wari
ugasengera mariage umufiyanse akaza mwagira igihe cyo kubitunganya ukabona birayoyo kurya ni inturumbutsi iba yaje iruhande rwawe ariko izisi ifite amababa. Hari agatabo ka komanderi gasobanura ngo wamuyaga w'uburasirazuba ari kuzana inturumbutsi wasigaza mu kirere ukazifuna amababa ukazifuna n'amaguru zikikubita imbere y'Abisiraheli zibona ariko zitabasha kubava mu mirimo. Igisubizo n'inyishu yawe Imana yaguhaye ize idafite amababa idafite amaguru yo kuguhunga kugira ngo nawe uyibone uyicare muyibemo. Ubuhanuzi baguhanuriye kuko ushaka kugira ariko ntibibe noneho bibe mu izina rya Yesu. Birabeshwa nuko wubakiye Uwiteka igicaniro amaze ukita Imana izina. 17 aravuze ngo maze Mose yubaka igicaniro akita Yehova Nisi. aravuga ati Uhoraho yamanitse ukuboko ararahira. Uhoraho yamanitse ukuboko ararahira bazorwanya Abamaleki kuva ku runganwe rumwe gushitsa ku rundi bityo uyu munsi Mose yarahagaze ahantu hitwa ngo ni Refidimu yamanika amaboko Abisiraheli bakareba yayamanura bakareba aragenda ngo yubakire Uwiteka igicaniro atambaho igitambo ngo aracita ngo Uwiteka ni Jehova Nisi bisobanurwa ngo Uwiteka ni ibendera yanjye. Ngo amare kubaka icyo gicaniro Uwiteka ngo ararahira amanitse ukuboko ngo kuva uyu munsi ngo nzorwanya Abamaleki kuva ku kizazi kugeza ku kindi ntibazongera kwegura umutwe kugeza iyi si. Ni mu rwego haleluya. Icyo gicaniro ntigikomeye ba reka dushinge igicaniro cyitwa Jehova Nisi tumanike ibendera. Uwiteka arahiriye kuko azorwanya n'izakurwanyaga bikagukoza isoni bikakugerageza mu bantu uko urunganwe rugiye rugurundi. Imana ihabwa icyubahiro. Uwiteka arwane n'ibikurwanya aburane n'ibikuburanya kuva none kugeza n'iteka ryose. Nowa ngo amare kubaka icyo gicaniro Uwiteka ngo ararahira ntaho atamurahije aravuga ngo sinzongera kwicisha abantu amazi. Icyo ni kimwe. Ijambo rya kabiri ngo mvumuye ubutaka nange aravumye igihe cya Adamu. Ni ukuvuga ngo ibyawe byari bivumwe. Haleluya. Tugiye gutanga ikimasi cyo kubivumura kuko ijambo ry'Imana ryabivuze. Imana ihabwa icyubahiro. Yaba imivumo ya karande yaba imivumo ituruka ku barozi n'abapfumu n'abakonikoni itsindwe kubw'izina ry'Imana ishobora byose. Mvumo y'isi kuva uyu munsi wa none nari narayivumye ariko mvumuye ubutaka buvumuke ku buzima bwawe. Ibyo ukora zose bikubere nziza. Ibyakunaniraga ubinanire ibyaguteraga ubwoba ubitere ubwoba. Ako ni akanwa k'Uwiteka kabivuze. Niba usengeye kugira ngo amina. Uwiteka arahiriye kurwanya n'izangwanya. Uwiteka arahiriye kurwanya n'izangwanya. Uwiteka arahiriye kuburanya izamburanya. Uwiteka arahiriye kuvumura izanje zose. Wakira ubwo bushobozi mu izina ry'Imana ishobora byose. Oh, haleluya. Ngaho itimana izina muri kano kanya ngiye gusenga Imana. Yita izina. Uyita izina ry'icyo ushaka kwigukorera. Icyo ni igitangaza gikomeye cyane. Imana kuvuga ngo mwita izina kugira ngo mpangane n'izaguhangaza. Bagaza ahangaha kubw'izina ry'Uwiteka Imana ishobora byose. Bagaza ahangaha kubw'ubushobozi bw'Imana. Ita Uwiteka izina.
haleluya ituwiteka izina ituwiteka izina ituwiteka izina ituwiteka izina yazamuri benera Jehova nisi yarahiriye kurwanya ibyakurwanyaga haleluya umuntu wese haleluya obinezera kantusere vaya brido siseme ya kontela mondo yegisere pri adosira sopaya dandesa la bonde haleluya sifa kwa Yesu Kristo ubushobozi bw'Imana ikoraho agakiza k'Imana ya Abrahamu kagaragare mu buzima bwawe Yobina salazoze vera kokie kandize la bonde rahade zaniso pia dole gazi haleluya agakiza k'Imana ya Abrahamu n'abana abahungu n'abakobwa bacu bahagarare munsi y'iyo kureba abakora imirimo iyo ari yo yose abadandaza abakora imirimo ya leta ibendera rya Jehova yire ibanezereza aho birirwa n'aho barara mu buzi bwabo mu zo bakora zose umugisha wa Kristo ugaragare kuri bo bakwita izina mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu mago yacu ku bana bacu ku bagabo bacu kuba twubakanye agakiza kawe kabane natwe abana bacu bari mu mashuri haleluya uhangwa n'ibyo hanze kandi umugisha w'Imana uzuba ubana n'abantu bawe agakiza kawe kagaragare none kuva uyu munsi kugeza iteka ryose reka ibimenyetso n'ibitangaza n'imirimo ikomeye isangagurike ku cyose karwanya gushaka iby'Imana ku bana bawe amahoro yawe n'urukundo rwawe bize bihora bibana nawe ndabigushimiye Mana kuko uzumvise kuko ukomeye amashyi kuko uzemereye